Aka kana kararyoshye. Yeah, yeah. So suri aka ice cream kazi kwirya karateye yoho gateye nk'igisabo. Oh mi vida ma vanilla kukubi viva oh te amo byina kaka dance ndakuno fish yinira kaka jes no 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 ndakuno fish no fe no fe still be da be de de na na rakoze cya Isango star. Eh, mvuga inyuma ya kamera nti Gisa. Kwaje bitu mu buryo butoroshye. Gisa bari tayari. Abamize. Ndabukubwa n'icyo bamubwira Gisa. Cyakora kabwire. Asa nakaga foto kari. Bona kuba misi. Kuba ki? Kuba misi bya haraga foto. Kaza kuri nyaminga kameze ukunwa kamara. Kwameze. Umwana wese akabarika cyane ndashimye sese uko bamvuga neza ugahita useka kandi ntugire ikindi kintu wongera namukanye ku ntore yuko arimo arabivuga ari poboze kabisa nibyo ariko biba byiza iyo umuntu afite ubwiza bwo ku mubiri ariko bufite aho buhurira cyane n'ubwo ku mutima uri ubwiza cyane bwo ku mubiri udafite amaranga mutima meza ntabwo biba bisobanutse Tugwaye kaze mu kiganiro. Uyu munsi ko waje wambaye gawa mu ntoki bita. Ndadukunda nge. Sinzi niba ugikunda kubibona kuri. Ahantu henshi ariko wamugana ufite wambaye gawa. Haba kuri stage, hari ukuntu microphone abantu bazikoraho cyane. Hari ukuntu chance nyinshi kandi ntabwo tuba tugomba kuba abantu. Niba nkunda kudukoresha. Ndukuramo iyo ndi mu rugo. Aho ntari buhure niyo movement. Ntabwo tugushyuhira se wowe. Wapi ukuntu umeze neza. Sana. Rero mu mutwe sasa ikintu cyitwa tenture. Tenture. Ndi kumanuka no kungwa. No kubera video nakoze ejo bundi. Nabuze akanya kubera hahise hazamo nyine media tours. Okay. Kuzenguruka mburakanya. Ndiyo ngoshesha gusa. Ariko mburakanya ko guhita mbikuramo. Kuko bari baje no kunkora mu nagiye no kubikora niyo muri video no kubera akazi ubundi nkunda kuba ndi umuhungu uri natire cyane kabisa Yesu sara cyakora akazi Yesu ahora gakora ubwo ntabwo ubibona uragira ngo nkubeshye koko nona amakuru y'iminsi baherutse kugukorera iki cyangwa arimo arakwitaho mu buhe buryo ndi kwatswa umwihariko usurabona hari icyo atankoreye namushinje iki koko ngo abari ubwiza aracyakwatsa aracyanyatsa hari ibiporezo yampaye ngo nze gusangira n'abandi ariko ndi no kuba nomfesha hari n'ibindi biri mu gikoni gisa ko no mu bintu bimeze nabi cyane so hari ahantu uvuze ngo yaguhaye ibiporezo no kunomfesha nabonye ufite ingoma yitwa nomfe Nanayibonye ariko buranda cicikanda kwibikira ndavuga si inompfe ni ya nompfe y'abana n'abana ariko n'abakuru barimo nta mukuru se wa nompfesha uko uzara nompfesha umuntu se ubwo ntiyaba ari n'igisambo umuntu wakunompfesha afite na gahunda yo ashobora kukunompfesha kugira ngo ugire amerwe ubundi se wowe urimo uranompfesha ubundi nompfesha buri kintu cyose kiza mfite nagisimbuje aka kazi iki Ngoze nabyizi. Bibiri by'ingenzi byiza ufite. Uyu muntu atwaye tunomfesha nifu. Icyambere mu nomfesha n'ubwiza bw'Imana buri muri ngewe. Amen. Nzana bumusangizaho. Cya kabiri naka kazi iki. Ndakamunomfesha arabizi. Nawe azanomfesha abandi ubwiza bwe cyangwa ibindi byiza afite. Ariko ngiye kugeza undi kukunomfesha cyangwa kumve kuri nomfe. Aka kana kararyoshye. Yeah, yeah. So suri aka ice cream kazi kwirya karateye yoho gateye nk'igisabo
Oh mi vida, ma vanilla, kuku mi viva. Oh te amo, bjina kaka dance. Ndakunumfish, yinira kaka jese. No no no, ndakunumfish, nomfe, nomfe. Still be da be de de, na na. Baragufunga Gisa. Shakana kabantu kagira kana indi kukaba nofi nakabose harakanje umuna nofi esuka nakunofisha ikintu kitari cyanjye bro kariye karahara kakuba karyoshye gusa ako kana mukagiriranye n'ibindi bintu byose byiza mu binomfesha abandi kana ukararyoshye gate rero gafite yefahere mu bwiza bwa Yesu dutatujya mu kana karyoshye ndumva ryo mwangejeje kuri nonfe kwa mwangejeje kuri nonfe kuko ari byabereye mwangejeje kuri nonfe kubera ariho byabereye umuntu araza gusobanukirwa muri rusange icyo mwavugaga kuri Yesu mwavugaga ibirimo n'ibitangaza yahora muri iyo mirimo n'ibitangaza harimo na nonfe yarantumye ngo mba nonfesh ii niaba nomfesha kwa kana gusa naza kusobanura twebwe turabahanze ibintu turirimba ibyo ari byose iyo umuntu atekereje neza usanga bifite ubusobanuro no kuvuga ngo umuntu anomfesha umuntu ikintu ashobora no kumuhaho iragura bizi ukuntu wabone mbufite bombo mugenzi wawe utayifite kandi unomfesha inshuti yawe wa muntu ushaka ko kumenya ko ufite cya kintu no kuvuga ngo nari nshatse kuvuga ko abantu bashobora gutera abandi amatsiko y'ibyiza bashobora gusangira mbese nabisanishije n'urukundo cyangwa n'injyana n'igihe turimo ariko mu by'ukuri navugaga ku bintu byiza umuntu ashobora kunomfesha mugenzi we ariko byiza yes ubona ibyo bintu kuri ubu bikunda ko umuntu yagira ibyiza bye afite cyangwa atunze ashobora kunompesha muri rwo ryuri muravuga abandi bagenzi be bigakunda yes kuri bamwe birakunda kuko bikubaje ko ntago abantu bose baho batagira inshuti kandi iyo ufite inshuti ari inkora mutima yawe uhisangiza bimwe mu buzima bwawe iyo ubishaka njyewe uzanjye njye nzinomfesha kandi zikanomfa ikintu se ikintu Cedric yaravuze cyo kuba muri iyi minsi abantu buri wese ashaka kugumana ibyo ashaka kubyikubira wowe ukibona njya nyibona harimo ingerizi zikomeye cyane ku buryo nangeze ariko njyewe ntacyo Imana buriya ari nk'aho abantu bamfeshaje bamerute hari icyo zi nanjye nakanura ngategereza ko nzahabwaho ariko wajyumva ukiyakira by'uwo mwanya ntiyakira muri uwo mwanya nkavuga ati ubwo ndanomfeshejwe nyine ubu se ntabwo abanyamahanga tugiye kubanomfesha cogamo sinomfe byumbabarira rwose kuko indirimbo imaze iminsi ingahe iri hanze imaze iminsi ibiri wa gatatu wuzuye mu kanya urimo urabwirwa iki sasa ko feedback imeze gute bimeze neza ariko ndacyabakeneye cyane ariko urabona ko bimeze bon nibikomeza ukuntu biri kubimeza ni nomfe kabisa ni bandu ukeneye cyane kugira ngo nkeneye mwebwe mbere na mbere n'abandi nkamwe urumva nkeneye itangazamakuru muri rusange hanyuma ngakenera bamwe tubikorera kuko tubikorera abantu nibo batwereka ko babikunze bakadushyigikira natwe ntabwo tuzabatenguha barabizi aho twavuye ni kure aho tugeze ari naho turi kugana aho tugana ubu hameze hate kubwaharatyaye ishusho imeze gute ho noneho hazaba hari kubatera ifemba so hanyuma ni heza kurushaho hari uko umusiki wawe uri buze gukomeza kugira ngo wenda mu kanya tunakoreye kugira ngo abari kuri radiyo nabo babone ukuntu baza gukumva umusiki wawe uraza gukomeza ute gahunda zindi ziri imbere no kugira ngo abo ngabo nabo batari twe kuko twebwe turi ready kugira ngo dusapotinge ibikorwa bya ino mpamvu na hano abo nabo kugira ngo bakomeze gusapotinga no guherekeza Gisa ibikorwa byanjye ariko biri hanze biri kuri all digital platforms Apple Music Spotify
Odema na handi henshi muzanshake no kuri Facebook ahantu hose hose hanyuma kuri YouTube ni Gisa cy'inganzo ndashimira Imana ko abafana banje kabisa bari kunyere ku rukundo okay ikurikiyeho igiye mubyeyi we have none se wayimenya mu bambe sanze twari kibigiberaho aka mbe mbyihoreye kubera iki se impamvu mbyihore birayizi sinana byihorera giye kuko kwita kapera gatoya tutwatwumbiye tukaza tumenye ko ibintu bigiye kuzaza abantu kuko giwe nta wanyigana na kavuta igeze nanirana twagiye kwirarira da nta wakwigana biraguye twagiye nyi oya umutekano w'umwe kuko umutekano w'umwana w'Imana ya abakunzi banje ndabakunda ndabakunda cyane ntago nzabatenguha ndabashimira ku nama mwangiri zangiriye umuma okay hanyuma hahise hanjye handemeye icyizere cyo kubaho neza umunsi ndetse n'ejo hazaza okay bimwe tubiganira dute bya tuganira ariko biba byiza iyo dukuye mu bimwe bishobora kutugirira akamaro bikagira akamaro n'abandi ikindi mukomeze munkurikirane nonfe yasohotse kuri YouTube yanjye kuri all digital platforms hanyuma twitware neza muri ibi bihe tunamfesha abanyamahanga aho twavuye aho tugeze naho turi kugana especially aka kazi kinino kubera Imana gisa dufite umwanya twari dufite umwanya muto wo kugira ngo n'abari kwihagiye bagukurikira ariko ushobora kudusezera nko muri yenzi ariko ari kimvo niyo mpamvu ari nyampinga cyane kuko azi kuki mukunda urenzi cyane sisi babwiza kuri please no nari baraseka igitwenge cy'urumeneje yewe data wakoze cyane kandi habadukurikiye ni ya iyo ndabyurukundo munda njewe birandenga cakinyiturano nkayibura nagutekereza kiniga kikanyica ariko nzagukunda ziba uruyenzi kugeza imvi ziba uruyenzi wakoze cyane gisa katugushimira sigiye turebe indirimbo nonfe turamuherekeza murakoze cyane ariko sina murakoze bira umugisha mani baho umugisha iho umugisha isango star murakoze muri beza usha rwose nuko uyu ngo yafite fiasa ari kundi mwari kuzi bari bashiri kwe murakoze cyane asante cyane cyagera nonfe rwose tugiye